Uko ikigano kizamuka ariko murari gende izamuka ariko ajya karira uwo ntago nifatanisha na kafi munikeza cyane cyane bari kigano cyo kuri YouTube ariko kigano cyo kuri ntago hagikorera ku nzoka ariko kafi mbo kandi kandi kazima acyo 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 nyine ariko bagashya miteka nawe bimenya kari nzoka nawe ntago none si wazinkwere saha bugenye wazinkwere anacyo bitwaye muri muzo kayimwera handi no muri muntu ago kafe ziba zihari baba zivite ubwo rero abantu bayinywe hanyuma twageze muri Rayon Sport rero ku munsi wejo hari ibyo vuzwe ko ikipe ya subu kwibigano n'abarimo Omborenga Fitina nakomeza ibiganiro n'abarimo Burege ya Prince vuge ati twabagarura ariko akavugwa abandi benshi barimo Mugunga Ive aba bwo ndakubita mbangura rwose ni benshi Rayon Sport kugana nabo Rafael Osaruwe nawe n'uwavuzwe usenga Imana Foste wamugani ko numva ari abakanyujije nimuzekomeza ngo bayivuyise komeza numve niba bikira urutu usenga Imana Faust wakanyujijeho Burege ya Prince nawe rego ubwo bijya kuba nkuko Rafael Osaro nawe nuko Ive Mugunga nka yanjye we yanabivuye majya kwiragirira ariko none wa mukinnyi w'i Burundi nabonye amavoto yarakuze ndavide 24 Eridino yarakuze uru bwaje mu bwanwa nabatubwiye ngura mwifuza se ngo ngo abari kawe mbeshe oya twasanze uriya mugabo yibisha nge twarimo tugare twari muri deba ariko ndayiragije ndayiragije ari yibisha none watubwiye ko ubwo saruwe se uramwemera ya none se ngabwo ngewe nari dekaraye kwanza nge nahise nani dekarara kuko reka tujye tuvugisha ukuri reka tuvuge nko kuri iyo sariro hageje twa twabikomojeho ntabwo twigeze tumuvuga twamuvuzeho na police gakeye uretse wenda nibye sinzi niba byaba ari ikibazo cyo kuvuga umuntu none das atigira ku byamubaye yazuke kuri iyo sariro na numba kuntu umukinyi waba waramutunze wabara mutunze umwaka ushize rega sikere n'ubundi ayisigari n'ukuvuga ngo ni yari niza nyora abaga muri ayisigari ari umukinyi wa Rayon Sport umwaka wa mbere ari muri Rayon Sport usariwe ntacyo yakumariye icyo turakemeranya ayisigari yamwamutijemo ntacyo yayimariye ndetse hari n'abadatinya kuvuga ko nawe yayigambaniye hari umukinyi ngo yayigambaniyemo none uramugarura umuguze ngo akumarire iki cyakoze wenda umugaruye uti yari nizanye y'imyaka ibiri none namutije asigara umwaka umwe agarutse ngiye kumushyira muri squad kubera ko nari ndi mufite ariko nk'amafaranga yajya kuri Osariwe arabaraye iki araya arabaraye kumushimira ko ntacyo yakumariye nka muntu izanyo ntabwo yitwaye neza cyane cyane buze kuguta muri asigara ya twaramutije n'ubwo muri iyo bitagenze neza ageze muri Kigali akora ibitangaza none reka tumukore kandi ibyo bitangaza iyo yarabikoze hari ikipe zindi zakabeshaka kumva ngo Rayon Sport igiye kumutwara fuzi uti namutwara apeli iramushaka cyangwa se polisi osaruwe nta kipe nimwe mushaka kankubwire fuzi ndeka rero tubigeho aba barokirisina kamwe ibyo ni ibyo byejo ubuyobozi bwa Rayon Sport nako mukanyu nabivuze neza nabo ba Mugunga nta kipe mwifuza polisi zikomeye mu mupira rero ngiye uko mbaye huyo mu Rwanda inshuti yanjye niri gukora neza ibintu bigaragarira rubanda ntago nze nzajya komera ku nshuti kitwa inshuti yanjye iri gukora ibintu bitanogeye amaso ya rubanda abarokirisi abayobozi b'ikipe ya Rayon Sport nibagarura osariwe muri Rayon Sport ntago baraba bakorera Rayon Sport baraba bakorera ikindi kitari Rayon Sport uramaganye uratesha urakoresha iza mvugo zawe rwose ndamaganye ndatesha ndacyaha ndahambira ndi ndagira n'umwuka byawe ndatabaza
Vocabulary ni nyinshi wakoresha. Ni nyinshi ariko nta mureyo nanje n'ingo uwo mureyo wa kumba ko ari nibagiwe meri bayisenge. Wese wavuga uti oya wenda we jewe rekanera ko hari je bavuga bati ukritika ibintu byose wenda we ntigeza nyura muri Rayon Sport icyo nicyo cyambere avuye hanze wenda bwo bamugura bashobora kuvuga ati bamushyiramo da ariko uwo waguze ukarinda umutiza naho umutije ntagira iki ukora umugaruye senzi cyo wabubwira abantu cyabutumye umugarura rwose kubandi bona nandwe sinongera no gusubira kuri Faustin nawe Faustin nawe simusubiraho kugwa bataza kuvangura kunenga byose ariko kurosa ari wewe nakaraba pe simbubeshye nkakaraba barukirisi nkakaraba n'ubuyobozi yabona mucuti wanye ngabo numuvugizi nagera ngo amwanga ni wa muvugizi we igobotora aba bantu kuko icyo kuvuga bari kuguha ntago gifite ireme none gusa nibivugwa ntabwo Rayon Sport abo bantu nange navuze nibibaye bibaye ejo bashyizeho bya kabanga nabyo ndicece kabanga mufata nk'utarasinye n'umuntu uraho ntabwo nawe ntabwo ubona akwiye kwambara umwambaro wawe ariko nawe nshira ndatorera iyo umuntu uvuga uti umuntu niyigeza yavuye muri gorira ashobora no kuzaba umusimbura wenda reka tuvuge ko ari umusimbura ko ntacyo ni umunengeho gitindatinda nubwo nanone nta nicyo ndi mu mushimeho nacyo kandi ariko wenda no muri gorira yarakinye ntabwo ari uca si umukinnyi wapfapfanye si wapfapfanye ariko uwugaruye wapfapfanye osaru afite imvune osaru arakorogana osaru azi umuhanga cyane oya reka no kuvuga ashaka kwenda disipurine ariko awukina rwose uvuga uti ni umukinnyi ushyushye ejo ariko ridasi kiriho ibyo ni ibivugwa nyine ntabwo abahibiza ariko naguye baramutse bamuhihibikaniye abahibikanya niyo bavuga rero ni ridasi bari bamaze korompa ndetse bamaze no kwemeza cyane mu mutwe w'umuntu witwa perezida chairman wa ikipe Rayon Sport perezida Jean Fidèle bamwereka uburyo osariwe akina uburyo mace zo kumumena yaziteye uburyo yasabaga baro amugani baramwereka ndase ntiyabyira yari yibanaga ari gukibuga oya ndabaza yari ari gukibuga oya tureke ibyo ariko se mu myaka ya mbere ni wamubonaga bagiye gutiza umukino w'ibitabara ntabwo bitabana gahinda ka champion nyine wenda wakwitegereza mu mukino utaragukinye nka prince wa Ethiopia wenda utaruzi aho nake ha prince twagiye wagukinye umwaka wose akakina n'undi ejo ari uwawe ejo abaye kuvuza y'abahanda rero ndase ejo abaye kuvuza y'abahanda bereka perezida ati usaruwe mureke rwose uyu muntu anarakuze ku myaka yarayigabanyije ajye babeshya ikindi cya kabiri imvune ze ni karande ikindi twaramurekuye umureyo wese wabona osaruwe agarutse yaducemanga dushamijisha akabyeyi avuga ati sibyo njyabeje n'abandi uyu mukinnyi ayatwaye yarayatwaye n'abamushakiye n'abamushimikanye bari bamujyanye wenyine byarangiye sibyo ubwo birarangira bagera kuwitwa prince yarageze kuri ofisi bamutumijeho rwose ariwe kandi ubwo utararengaho uretse na rukiritomo n'umushahara waba uri kwica Rayon Sport nawe ntawemerewe kuba yakongera kugaruka muri Rayon Sport waba wica undi mukinnyi wakabaye ushyiramo mu mibare ya Rayon Sport prince rero bamugiyeho bati baravuga ati prince bamuhamagaje ababwira proposal yiwe n'ibyo ashaka ariko bamwe bakavuga ati tubanze turebe abo twadufite sibyo n'abandi kwa proposal ya Faustin prince nibyanga ba Faustin tubone kuza kujya kuri prince fete atansiyo mpabura narongera ni dasi rega babwiye ikintu cyoroshye genda umwe ku rumwe erega ibyo byo kuvuga ngo ati murabanda kujana niba bafite niba bavuga ati wenda Faustin aduca zirindwi prince wenda aduca umunani undi ni imyaka ibiri wenda undi kandi wenda uzirindwi mpabura wenda aduca veni yaduciye veni none bashatse izirindwi emeri agaca icumi ku mwaka umwe barabaransa gute none bagize iyo transferi bakumvikana bajyanye n'ayo mafaranga bafite bagakora transferi ikozwe yaba iya emeri yaba iya fosite ya banki ati none se impamvu rero duherukana kwicara nawe sibyo kuba twamubwira ngo ajye gukina muri club muri cyage match ya mikare ntitwongeye kumuhamagara ngo twicare turebe kontra ye turanegosiya gute sibyo ngo aciye zingahe ikeveni mukinnyi wanjye arahenze none se bamuhaye icumi azayo hanze asubiye agaciro inyuma ngaho komeza komeza urumva ubwo ntibaragana na Faustin kandi bamaze kuvuga ko nawe bamwifuza muri proposal y'abantu babagurira sibyo bamaze kwemeza ko Faustin yagaruka ati rero
dufite mitima Isaac wenyine murax nkabanje tukarangiza n'abo babiri ba mbere na omborenga kuko kabange ashobora kuba yakira nawo murax ari wa kane sibyo rewo ariko uri kubyica uko nyine kandi kipe nifite amafaranga nyine kabange yamaze gusinya kabange yamaze gusinya yarangizanyije n'amwe umwe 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 hanyuma ikindi gihe nanone bakarangiza undi gucyo gucyo ariko ivaranga bararibonye amafaranga yo kuba bahita bishyura umuntu amaze kwemeranya nabo bayishyura urumva ubwo rero ni mpamvu ejo babanje mabure ntibyakunda bareba sefu umukaseri nawe ntibyakunda kubera ari baporopoje bombi ntibakumvikana ariko nabwo bivuga ko atari perezida wizi yaza kuba ari perezida bishobora kuba byari no gucamo kuko yari adiriye na esigi niwa ntiyari ahari ubwo icyo gihe urumva ariko hari ibindi biganiro bagomba kongera bagasubukura imbere y'abo bakinnyi bakongera bakaganira banono buri komite batari vangwa ejo bari bafite gahunda zinshi zikomeye ejo bari kubeshya ngo transferi raba ubundi bagakwiye kujya i Nyanza bari umukinnyi baguze Nyanza zibagiye ryari zajyaho kwamamaza bavuga ngo nkwe akaba ikipe na n'ubu iracicaye ivuga ngo iki cyumwe natwe no weekend ngo twishe rukundo byarangiye bite rukundo byo byabaye agatera nzamba Abdulrahman Paple tera nzamba kanyina nzamba je umuntu ari yabigote igoteye yazanye muri akizi yenda rondo asije yamaganaga uvuga ati reka turebe nawe ndashobora kuba ari umukinyi muzima abareyo bose uwitwa ndayiragije tsiene yaragiye kubahuza ababwira ati mfite kizigenza ubanzamo uwo nguwo udakina mu ikipe y'igihugu yahe heri dasira miliyoni 12 rwose ngo bari bamaze no kudi yatangira kugenda bazigaba uburyo zigiye kubita ku mukino ariko umwe araza barye urwara avuga ati musigeho musigeho aba ni abanda yiragije ni nka mvuye kure manu yarabitubwiye turamumanura ati ubwo yakinye se ati muravuga uwo niyo twajya no muri gasoja ahubwo tukagurayo uwitwa mudeya kibal kuko turanamuzi we birarutanye nyine ubundi ninge niyo nkubwira ubwo ndagwambwa nirutse ubwo rukundo kandi ari mu kipe y'igihugu niba kenisa avuga kenisa ati venisenke kenisa yarya kandi mudeyi ni umukinnyi mwiza birarutse ubu poliva rukina imyanya myinshi aho nakeme uvuze ngo wenda ndetse rukundo ngiye kugura mudeyi oya rukundo umurekera iki se nawe bana mugira ariko wowe tujyumwe yundi twabuye ngo tujye muri ibyo twagura mudeyi akibare tuzi ukina niba baba bakina mu kipe y'igihugu tuzi ukina none n'umu polivara ushobora gukina imyanya karindwi cumi na rimwe mediane niyo nyuma y'umwataka kanavuga ati ushobora no kuba yaza agakina n'umukaseri mudeyi akibare twabonye yiyo adapta n'umwana amara rayon sport iri gukina n'umuriro mw'abantu urumva ariko wavuze imyaka bayebye ku mafoto bavuga ati uyu muntu ni muzehe ku isi ariko nyine ikiriho gikomeye nta mafaranga irabona none byose rega bamagana ntabwo wumvaga kwamagana uwo mukono niba ari mukono mukono eriya akomeye nyuma yaho waje gukurikirana se usanga akomeye oya jye nabonye oya byo gukomera rega ntabwo bambwiye ko akomeye icyo gihe nanze n'imyaka yabonye buto agiye nabonye isura yasa n'ukuze ariko azi umupira nta gitangaza niba azi umupira reka na manu yaje ari bamuvuga ngo ni mutoya usaba ba peri twavuzemo ntibashobora kuza bikanga umukinnyi wamugura bikanga hakaba n'andi makuru avuga ibyo wavuga ngo bya etiyeni wari n'agasanira ke na etiyeni yewe yamagaye bashuti be b'i kigali ati bana mfite kizigenza mutangaza ejo wari uri kumwe n'umuntu nabo rwose mwagiye muganira hari ifaranga rihari ifaranga ngo rihari byarabonetse ifaranga ryarabonetse wa muntu we uriya mwari kumwe nawe yarayuraga kubwira uriya kwayura ko abakikozi n'abakinnyi n'ikipe nyine nayo mezi zatwara mukango yakoze mu ikofi ibi byose irimo nta mafaranga irabona yakoze mu ikofi reyalita reyalita ihari amafaranga y'umuteramwunga ntarazi ariko se ngewe icyo mvuga faustin uwitwa rishani yatangira undi ishobora kuba rishani yatangira muva mu hasi baguhagaze twasobanuye inzira yabonetse nyine n'andi ishobora kuba idafite ayo guhita ikubita transfer eshatu nyine nicyo kwinenga ariko uwako kanya yakwigurizaho utabura amafaranga akora transfer imwe ahubwo nuko bashaka ngo kuzikorera kuzikombina kandi ibyo nibyo bitari bugire icyo bifasha Rayon Sport ngenekereza ko bakavuze bati niyo za niyo wa transfer iyo wabakoze izumu z'umuntu wenda bari buhe miliyoni zirindwi cyangwa se umunani kuko byanze kunze muri aba bakinnyi ni baburo ubaya
Reka no nso baba ba sefu bundi reka nkubaze. Sefu arayashaka imbunda. Cyangwa cyane ko mugiye kunta. Nena no gukopa ya gukopa. Ndabunda no gukopa ya gukopa. Atakopa sefu tikegwa ari kukiko na nyine ni ibyo byose. Haba nta yindi kipe imushaka. Reka nacyura kirebe. Keretse nanone niba Rayon Sport ishobora kuvuga itari ko ubundi turirukanzwa n'iki nabyo birashoboka batabo bakinye ko tubona nta yindi kipe ibashaka kandi koko ntayo bateka tubigenze gahuru niba ngombwa ibi biciro bari gushyira hejuru nibigera mu kwa karindwi hagati ikipe zatangira imyitozo aba bakinnyi bari kuburabura babuze iyo bajya babuze amerekezo n'amaki bazayafata keretse niba ari cyo Rayon Sport irindiriye ariko nk'aba barukundo se wavuga ngo nawe ngo reka nizigize ariko nta mafaranga irabona Leonita ariko se kuyo uriya abura na miliyoni 8 cyangwa se 9 10 ikura se niyakura mu bafana harandi nyine iri bubone itegereje amafaranga y'umuterankunga uburyo nibi rero ari umufatanya ikorwa se azaza se kiriya gikombe cy'abavetera gitangiye doya azaza mbere kirase ni simukwa munani champion ni mkwa muna mkwa chenda champion ni zawara tanji heka leo ni dadutegere zira chafiti misi na mwavirangi ya teia shaka mwafana kufuga ngorero nabo bose harimo nabo jina banu bayitwere nabo warundu kasanga wenda niya nagani nabo kwele yonsporo idavita mwavirangi kuhibigira ngila kwa ruku ndo huba vigano vyo jarabaji arabaye eh rukundo ahubwo nibyo nibyo uvuga ati byemeza abapfunda imitwe bashakira ahantu hose kuri rukundo bayamuhe naho abandi bose nibivugwa nibiri mu kirere yaba abo bafosti yabo ba Emiri n'abandi bose reka tubihigiye turebe kabisa uko bizagenda ariko umupira wacu nabyo abantu babimenye ko wononekaye nubwo abo bafosti tubagaye na ba Emiri n'abandi tukavuga tuti ni bakara hanyuze ariko urongera ukagaruka nibo bahari nyine nibo bahari wakura abandi bakinyi ntago twagize dukora abakinyi twananiwe kubaka abakinyi tujya muri yo ugira ugira isonga turayisenya zananga abakinyi izo za apeli zongeye kugira ngo turabeshya ngo tuyashyizemo imbaraga ariko ntazo akaba ari amafoto de gore foto ari 1600 nakutangiye igihe niki kikarangira igihe nyine kibaye ari igihe tureba nyine kitagira abakinnyi akaba tugira abakinnyi bagiye bakurikira bariya bari ariko bari n'ubundi no bamemeri baje ba Ange nyuma yaho gato yaje ba Prince bahita bazimira burundu na ba Placide nyine bazi icyarimo iyo udakoze abakinnyi rero basimbuka iyo tubakare abakinnyi basimbuka abawe bahora bakuzenguruka niyo mpamvu abawe bahora bakuzengurukaho niyo mpamvu apele wiyicara ikarenga avuga ati dufite batatu b'abanyama b'abakinnyi bazakina umwaka utaha muri Axe ugasanga ntifite aho yakuru wa kane ariko noneho yo ahibera kaga ikavuga ati nubwo nta bakinnyi bahari ariko nitwagarura Faustin nitwagarura Emery nitwagarura twafata icyana nitwagarura twakwemera tukagura ba Arsene kubera ko batatigeze batekereza batazi nuba iwacu apeli iyo yakujugunye nyine iyo yakujugunye na rero yatangiye icyo cyemezo aragifashe rwo ndasura biruka mu ngamba ariko ingamba zarayinaniye ijya ku isoko reba abantu bose gasanga ni amen nta mukinnyi uriyo rero leyo reka turebe ikize gukora wenda muri mera z'iki cyumweru tunayireke ahubwo twinyuriye mu mupolisi ariko nawe ntacyo afite kizima cyazwite ni sekafa Kagame Cup yamaze kumenyekana ko bayimuye ariko mbere yo kuva muri leyo dusoza nabonye umutoza yimyigiriza juye yavuze ko muri FIFA avuga ati baransuzuga tuwo munyamabanga utazi iby'umupira ubwo rero ko ari wowe nyine ubuze bwana Patrick wa mugani wawe ko wowe urava kuvuga rero ndiye yarafite amasezerano yari kumwe mu mukino bamuje gutoza kandi yarasiganye harya kwezi yari ari imizi ariko imizi ariko avuga ati ndamushara yanjye bagiye batara no nibirarane byose oya bamwishyure nyine ese ubwo bazamwambura avuga ati umunyamategeko wanjye arambwiye ati jya gutoza ninde wakohereje umuganga gupime ko urwaye ariko turaranyiruka nta mutoza igira iyo umutoza bireke banze ugure abakinnyi niyo nzi ko umutoza azanye umasanga abakinnyi sawa sawa